Aba ni bamwe mu baturage bo mu murenge wa Gatsata mu gace ka Rubono bono baganira na BTN TV baravuga uko uyu mugabo waruvuye mu murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo ngo yari yibye umugore mucucuye aje kwibanira n'indaya ituye muri aka gace ngo ariko umugore wakaza kumugwa gitumo atari yagera kuri uyu mugambi we ngo ubundi bakanigagurana kakahava abaturage bashimangira yuko iyo bataza gukiza uyu mugabo bwangu ngo bari kwakura umurambo Rekona tayeza kudagusereza akazi kawo. Ibyo umugore n'umugabo nta mushaka kumenya ibyo bapfuye. Ndeko tubabonye mu gasikata baza bagwana nange tubambese buvugizwa turabatabara turabakiza. Ndeko ibyo bapfuye nta muntu ubize. Ese ko tureba matera tukabona utubati bwo mu bijyanye. Bisubiye mu rugo twafashe ndeko bisubira mu rugo. Iba ku gisozi aho bavuye. Ndeko ngo umugabo yarasaho uyu mugabo. Umugore. Yarasaho uyu mugore. Eh. Barapfikise nyirizina gituma amusahura. Ubizi ninde? Nawe kuri umugabo umuntu abyigwa n'iki bari gupfa mbese nyine muri makeye nta muntu ubizi ingo zikeye ko zuba kukwishi biri umuntu bakugwa urugo urwangije wakora umeze neza rwandi rwandaniranye moda wakurikira ibintu noneho umugore aza kuri moto amanuka kuri moto ahita afata umugore umugabo we barwanira hariya mu nabiri aramubwira ati abana banjye bajyanye umugabo aravuga ati njyewe twagabanye wafasha abana nagushatse ufite babiri nanjye njyanye abanjye twabyaranye jyewe ndeka nigendere ngo yakodesheje inzu hararuguru si imazi nuko nyine bararwana birarangira abantu turabakiza turababwira ati musubire mu mudugudu wanyu ibintu mubikemurireyo nimba ari ukugabana mugabane ariko ubuyobozi bwanyu bubizi ubwo nyine basubiyeyo kuriya mugore tubwire ko ngo umugabo yarayigiriye ku ndaya hoya ntabwo yaragiye ku ndaya bari babyumvikanye ko bagomba kugabana ariko ubuyobozi ntabwo bwari bubizi nicyo kibazo urumva nanjye byambayeho kewe ariko ntabwo twaserereye cyane twaragabanya yaragiye ngensi ubuyobozi bwaravuze nsi kuko mfite abana yaragiye nayo nsigarana abana ubwo ngiye kujyanwana n'umuntu twicane tugomba gutandukana mu mahoro akagenda akabaho mu buzima bwe nanjye nkabaho mu bwanjye nicyo ngiye nicyo nabwiye umugore n'umugabo aho kugira ngo mwicane muhamagara ubuyobozi bubagabanye buri muntu abukwe n'undukwe aho kugira ngo mwicane kuko bari bicanye hari umugore aragira ati yamfatiye icyuma umugabo akavuga ati nubwo dusubiraho ndi bukwica none se ubwo urumva kiri bubikemura ari iki kiri bukemure nuko abayobozi babatandukanye buri muntu akabukwe n'undi uko akabukwe kuko nanjye byambaye aya makimbirane yo gushwana abagore mwashwanye n'abagabo muratandukanye birimo no gutuma urubyiruko ruvuga ruti ntabwo twe tuzashaka abagore aya makimbirane arimo guterwa n'iki ntabwo mbizi isi yarahindutse abantu barahindutse n'ubukene burimo oya ntabwo ari ubukene ntabwo ari ubukene ntabwo ari ubukene oya ntabwo ari ubukene nimba mbashije se kugira icyo nkora mwinjiza igihumbi nawe akinjiza igihumbi ntabwo cyadutunga ariko kubera yuko isi abantu bayirimo bahindutse urumva nanjye ntabwo nibera ntabwo ndi mwiza cyane ariko ntabwo umvikane buriho ntabwo buba buriho umugabo ufate umwanzuro utandukanye n'umugabo wawe mwapfuye ikintu twapfuye ngiye kumarika nicyo twapfuye agahembwa akashyira umugore urumva yakanyereka yuko njya no ku kazi ambeshya ni agahembwa bambwira akahembwa ayahereza umugore kandi ndavugana ntabwo byavamo genda mwibanire ujye uyamuha neza nta kibazo mbese hari ubwo yakwicishaga inzara agiye muri abo bagore akakwitaho mfaye none se ubwo ngubwo ubwo se twa abagore barafuha oya ntabwo ari ugufuha nagumye muri ibyo ntabwo mwazubaka ugumye muri ibyo ntabwo wazubaka ibi ntibiratuma urubyiruko bimwe rwavuga garuti twe ntituzigera dushaka abagore kuko ibyo abagore n'abagabo barimo gupfa
Ni ikibazo gikomeye cyane. Nanjye nago mvuga ko abagabo aribo yenda bafite icyaha gusa n'abagore harimo abagore nabo b'indaya uri kumva ni nagire ntiyubahiriza inshingano z'urugo uri kumva ariko bose gutya ntago bimeze neza abo bagore baterwa n'icyo burayi gukunda byinshi nanyurwe n'ibyo umugabo amuzaniye nanone umugabo nawe nanyurwe n'umugore afite uri kumva nakubwiye ko twese ari abagabo n'abagore bose ni ibintu bibiri nanone mujye mwibuka ko abagore b'abazunguzayi baragenda bakanywa bamara gusinda bakaza ijoro bashutswe n'abandi bagore bagenzi be ati umugore aza umugabo abagore b'abazunguzayi aragenda akaza ijoro abandi bamusutse ati wowe umugabo araza ijoro aragenda yasinze akaza ninjoro yamara kuza ninjoro wowe none urataha uramenya abantu uragira uti nawe jya unywa jya utaha iki gihe nawe wanyoye kibe kimwe kuri kimwe wagira ngo uravuze none induru zigahita zizamuka byakubaye wowe njyewe ntabwo byabaye kuri mugenzi wanjye wari wubatse duturanye umugore akaza yasinze yagiye mu gitondo agarutse ijoro umukozi basize mu rugo ntazi uko yitayeho ku bana abana nta burere bakigira undi nawe akaza yihagiye ingufu zo mu mashyirahamwe ngo bagize ikiranguzo umugabo yahagera agasanga abana biriwe nta kintu bariye umukozi wabasigiye umukozi se niwe washatse bivuze ngo ubusinzi nicyo kiri gutuma ingo zisenyuka kwaguhiganwa ngo ni uburinganire n'uburinganire ubusinzi sibyo ati burya ati nta muntu utanywa sibyo ariko ikiri gusenya ingo muri iki gihe nifuhe sibyo nimba umugore acinye umugabo we umugabo we aramufuhira yende kumwica n'umugore nuko ntibakabeshye n'inzoga inzoga icyo si cyo kibazo ntabwo ari inzoga n'ubundi biba bikuri mu mutima ntabwo ari inzoga inzoga ntabwo ariyo yagukoresha ibyo ngibyo hari abantu se batanywa inzoga ikintu cyitwa umugabo akunda icyubahiro iwe niba hagera nagukuriyemo inkweto nk'umugabo ahubwo kagera gucira akajya akanya uzitwa umugabo cyangwa uzitwa umwinjira rero iteka n'iteka umugabo naza n'umuha icyubahiro nawe ntabwo azita ku rugo azajya kumwitaho ntabwo turi kumwe ku cyo avuze ngo nimba umugabo atashye ngo umugore azamukuremo inkweto ngo niho bizagaragaza ko urugo ari rwiza ntabwo icyo ari cyo gishingiweho kubaka urugo cyangwa kugira uti ngewe ubungubu ndi umusore ntibyumvikane ibyo uyu nguyu yavuze ngewe ndi umusore ariko nubwo ndi umusore mbona abantu bashakanye abashwanye n'ababanye neza ikintu gituma izi ngo z'iki gihe zidakomera cyangwa ngo zigire ubwumvikane mu rugo buri wese aba ashaka kuba umuyobozi mu rugo umugabo yabwira madamu icyo agomba gukora umudamu ati wakagikoze nanjye ngakora iki n'umugore yabwira umugabo ngo nkeneye iki umugabo nawe akamutera hejuru ugasanga kwa kundi wa mudamu urimba aziranye n'umuntu ugomba kumukemurira cya kibazo umugabo ananiwe gukemura umudamu niho agiye noneho wa mugabo nawe yagera hahandi bamufurira wa mupira wanze gufurwa akagumaho akagumaho abagore murashinjwa kudatanga te ku bantu ni ku mpande zombi ntabwo ariko bimeze noneho uyu muryango urugero bano iyo mutagoboka bari kwicana bari kwicana kuko hariya mageze nsanga umugore yafashe umugabo mu ijosi umugabo nawe yahagaze yitonze ari kubwira abaturage ikibazo ahuye nacyo ariko abwira ati ngewe njya kuva mu rugo igihe rwaserera rimaze iminsi tuyifite ngewe numvikana n'umudamu ko tugomba kugabana nkagenda mfashe ibikoresho byanjye ndasohotse ndaje ngeze ahangaha mbona n'umudamu andi inyuma aramfashe amfata nk'igisambo kandi twabyumvikanye ubwo ikintu abaturage bamufashije ni uko babisubije mu buyobozi bw'umudugudu niho bagiye kugikemurira ubwo ngubwo icyo bari bwakemure nicyo bari bwagendereho ariko iby'ingo z'iki gihe cyo ntago zikireba ngo
turakundana cyangwa uburambe bwacu. Abagabo impamvu tutagira ijambo. Nubyira umugore amara kubyira umugore akavuga ati nkoraho mwereke. Ugashiduka nyiragutabara ziseze kujyana. Polisi ikabira kujyanye. Polisi yakujyana ugashiduka bakujyanye nta kintu tuba tukibaze. Urwo rwabaye rw'abagore twe bw'abagabo nta jambo dufite. Numva abagore b'iki gihe ukuntu bameze. Nimba mutonganye gato arirukanye arajya kuri ribu. Tugasanga ati ribu iraje je wowe mugabo isija izatira gufashe ntuburanye ena ngo ngo muburane ribu ati kabira kujya. Nubwo mwumva cyake mukagute. Nubwo njyaje bundi banjyanye igare ngira umugore ati ko mfite ingurube wampaye ingurube nkajya kurgombora igare atara kareka kandi igare ryajyanye kuri polisi nayishoreye ku ntege kugira ngo njye kugira gute kuzana igare kandi umugore amafaranga n'uyarya urero ntabwo tubanye neza kubera nkora umugore amuhereza ariko iyo bamfashe nk'uko nguko polisi irimo afata njya kureba haruguru amagare baziritse bivuze iki kibazo mwumva cyakemuka gute cyatse mutuvugane natwe abagabo tukagira ijambo kuko ingo zabaye iz'abagore nta mugabo ukifite urugo twaratuje urakora ati ukajya kubona inyaragutabara kujyanye nabi yego hari abagabo biyakiriye wa muvandimwe we biyakiriye kubera kwiyakira basigaye bakandagirwa hejuru batuje mu rwego rwo gutinya uburoko aravuga uragira ngo ujye kuvuga akakubwira ati reka ibeshye unkoreho bagahita bagusimbukana inyaragutabara biri hafi twashatse kuganira n'uyu mugabo ndetse n'uyu mugore ngo tubabaze ku kibazo kijyanye n'amakimbirane bafitanye kugeza ubwo umugabo yari yibye inzu yose ayicucuye yisangiye indaya nk'uko abyagirizwa n'aba baturage bose bararuca bararumira birinda kugira icyo badutangariza gusa uyu mugore yashoreye abanyegare n'abandi bikoreye imitwaro ku mutwe babisubije mu murenge wa Gisozi aho ngo bagiye gusaba ubuyobozi bw'umudugudu bari baturutsemo bukaba bwabatandukanya mu buryo buzwi ngo kugira ngo umwe abe yakwica mugenzi we ikibazo cy'amakimbirane ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru aho n'ubuyobozi budahwema kuvuga ko mu gihe hagaragaye imiryango ifite amakimbirane bakagombye kuzajya babimenyesha ubuyobozi bakabatandukanya bwangu hatagize uwica undi nubwo ubona ikijyanye n'amakimbirane yo mu ngo kigenda kirushaho gukaza umurego umunsi ku wundi BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi Papi.